Mbabarira, mbabarira. Ariko se mbabarira, mbabarira. Wankuye mu mujyi Njyewe nubwo mbabaza nicuruzaga. nkubwire, uri kumva? Nararaga ahantu heza, apana kundaza muri aka gaheno ngo katagira rido, katagira urugi. Agaheno se? No, no, no. Kagura umusitari ku gabo k'imbwa. Ntabwo nagutoraguye mu muhanda, mbabarira naguca piki, mbabarira naguca Wankuye piki. hari Nyamirambo kuri 40 rero. Hanyuma? Jewe nararaga ahantu heza, apana aka gaheno. Ubivuga narashyiramo icyaha. Imibirarika igira iki? Njyewe turarangizanye, sinshaka kubana. Umva, n'ubundi Ntabwo nshaka kubana nawe. Wagiye, fata urugendo. Ndagiye. Nta kintu cyawe usigaje mu nzu. Umva, nta na kimwe. Umva. Ndagiye. Njyewe ubundi ndongora buri munsi abakobwa, ndazana hariya kuri 40, kugenda nkareba indaya, indaya ibaho. No, no, no. Ntabwo njya nishyura, ariko kuzana imiteto nk'iyo, reka reka sha, twa reka nze kiremo icyanga, ubundi nambuke mu muhanda urebe abo ndazana. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another grind. No, no. Mbega akagabo we! No, no, no. Mana, isi n'ijuru, abagabo b'ubu koko! Umva, ndagiye, ruriya rugo sinzarugarukamo. Yagize ngo niko gasore konyine kabaho hano wako mfite. Umva, mbega akagabo we! Umva, ntabwo nasubirayo. Umva, ndagiye, ndagiye, sinzongera gusubira. I'ma make it burn. I'ma Sha, nta kibazo. Wowe nawe reka ngo nize ubugome mwa. Namenetse amaso, reka shwi, sinakubwira. Siwe nta makuru ufite. Eh. Mu mujyi hameze neza mwa. Uzi ko mba nabuze Reba, ariko nk'icyangwe mba ndiho nk'icya Diamond uzi ko man. mba nabuze naho ncukura umutokwe w'ikijumba. Tawe twebwe turya za kuku ya wari na nyuma zana ibyo ngibyo. Mbese man, urakibuka kuroringa se? Bwahehe? None se? Kuringa se nzi nicyo bivuze? Ibaze kwera usukura uracyari umudage uri, niyo mpamvu uba mu cyaro. Reba ibyana ubundi afite mu cyaro w'umukecuru wabonye mame. Nese mbigenze bari simbizi nazo ko nzi ko ziba zitameze gutya. Reba ariko man, wabonye cyangwa mba ndi hose. Abantu Urakibuka gutura hasi se? Ntura hasi si ibiki, igiti se cyangwa ahubwo se umuntu ya Se man, wabonye buno man, waribonye? Aranatwika mwa. Ase reba man neza we, va kajye betoye, reba man. Genda twara ubukweto n'ubukone man, ndabutwara tu. Gira vuba vuba. Ese man, acha uramereza pe. Mereza. Mereza. Abana we, n'intoki ziranyishe we! Wabonye intoki ukuntu zangize man? Amwana, ubu Ariko ntacyo. tuburamo 2000 mwana. Nigeze reba iki gifone man. Uzi ko ariwo utwaye umuzigo mwana, mwana niwe utwaye umuzigo. Uyu munsi ndarucitse we, bari bamfashe ku ngufu we, mana we! We, mana we, ndubu ndabigenza nte? Bit of gasoline. Welcome to another grind. Mabuja. No, no, no. Amagahe jewe fone n'amakoma man. Twose twose. Kira yeme mereza ubukara n'igendera imana igira vuba. Udukweto ni nka bibiri. Senyi sasa. Umva niga yanjye ubwira. Usi abarima. Mereza sha man, mereza man, niga yanjye, mereza man, batanagufata, mereza. Tunywera zana. Fasha. Ayiwe, dore ibintu byanjye bibye we, ndabifashe. Umva, mereza, bimereza. Ubundi. Mereza, umva, mereza, nabyiguriye. Umva we. Wowe kumamagara bimeze bite? Akagore mbana kari kanyishe, ariko telefone yanjye Wa mugore ndayibonye. wanjye. Ndayibonye, ariko urundi rukweto si ubu ndarukura he? Kapfa kwambara rumwe. Bari. Ariko telefone. Wandetse, ariko wa mugore we, ah, nta hantu nahura n'indaya kugira ngo uyu mugore yangiriye ku igare, ariko Ndakuzi. Nigendere, urabona umusenzi ngo ararinsigirara. Urazi ko nta gare nzi. Got a little bit of gasoline. Welcome to another grind. Ariko akumiro indaya nakuye kuri 40 njyewe.